aho mbwira uri wamugira umushyitsi ngo azarare ku gitanda zamuka ku gitanda ahubwo nge ndumva nasasa akantu aho ngaho akaryama akantu kagazi hanyuma se no muri salo nabo ukashiramo dusonga bugari sura yazamuka n'agasonga bugari umuntu ugenda yikuruza hasi je narumiye kuko birimo birabiye noneho rero ahubwo gira tugire shaho bagira gutya wigira ngo ngani gutya yes cheers ateka iki no kumya duteye umwaka ntumwakwa duteye sinabikubwiye ukamukanya ukanse wowe atera se kuki mutiza Imana ubwo mutagifashe n'ubutasi muzagifata sinabikubwiye umwaka atera warangiza ukanseka ubu se twahize iki twafashe iki ubu rero noneho tugiye kujya tugenda kiryamye nta yindi gahunda mu gitondo cya kare utarabyuka tujya kujya tuhita ducaho ngo se murabona natatetse ibi biryo byavuye se ubundi wa mugani nawe wahize sha nawe wize guhiga utetse akaboga mwana akaboga nta kintu mwazanye cyo guteka none nta nyine turatetse murindire bishye tujye noneho wabaye akagabo sha hisha vuba dore turanashonje natwe tuzi turebe nawe uyo wahize natwe injira ntabwo wakinze sha muraho Tatabusha. Muraho neza. Kare. Nakoze. Kugira ngo ngere aha ngaha byangoye. Kugira ngo ngere aha byangoye. Chef. Muraho neza. Nazengurutse iyo numva ngo za Kacyiru nazenguruka. Nje kurira gahunda bwoko ki mwari mwanyemereye akazi se ubushize mwari mwanyemereye akazi ubwo twahuraga kuri wa muhanda w'amabuye ukaza gushaka akazi muri iri joro none se ko nakomeje kuzenguruka nahayobewe ahubwo sinzi umuntu ntungiye agatoki ati dore kwa Singano ni hariya icyo kiraro vuba ngaha ndashaka kuzanyigisha rwose nanjye nkabimenya ibyo batega uriga ndabizi ahubwo gutega nibyo ntazi nzabikwereka buriya arega nta nibwo binagoye cyane ubwo si ibyo bibaraga byo gutera urugo runtu nge nabibona
nta se wowe kuba baranyweye amata ngewe ko navukiye mu biturage ukaba wanavukiye mu mujyi winywera amata ese wanabishobora wa mungana ntabwo sha navukiye mu mujyi nanjye navukiye hano muri iyi karitsiye ndabona umutego wanjye ugiteze ariko noneho zatinze no gufatwa. birebe ejo utazagira ngo sinabikwigishije ko nzajya nzirya buri munsi ra ibyo mbikwigishe nta kibazo murabibona ndimo ndabibona sawa dore ko murabibona neza akuzi kuri kabuhariwe wa uri kabuhariwe pesi ugukubeshya yenda reba ukuntu uri kubikora nkabona uri hatari kugira ngo ubwo wanyitiranya urabona nanjye nzahita mbimenya rwose kandi ibi ngibi nabyize igihe kirekire uragara mfurera araje uzi ko imitego yose igiteze bana nta kintu na kimwe ntabwo zigeze zifatwa ngo zafashwe ntabwo nta n'imwe igeze ifatwa utabeshye ariko rero ngewe mwana ngewe ibintu ngewe bimaze no kundambira nk'ubu kuko urabona tuzatungwa n'ubuhigi kwe kubona buriho bugenda bucika ubu ngubu kuko twashatse ikindi kintu twakora none se udatungwa n'ubuhigi urumva icya mbere ubuhinzi nibwo bugezweho urumva kandi ntabwo dushoboye noneho basi rero tugerageze dushaka ukuntu twashobora iby'ubuhinzi tujye mu by'ubuhinzi kuko ndabona iby'intuzi byo guhiga byo bigenda bicika burundu ngewe rwose kabisa ubwo umuntu kwirirwa yirukanka ibihuru nta n'icyo afata reba nk'uyu munsi gusa turacyuriye nta namba byihorera imana nigena byose hasi ubundi wowe umaze kubimenya cyibura none se urabona batari kunyigisha ndabimwigisha ariko ashobora kuzabifata ariko buriya azabimenya kubimenya byo nzabimenya azabimenya se rero birarambiranye kabisa birarambiranye unirirwa yirukanka imisozi nta n'icyo afata reba nk'ejo ubundi buriya mwana nta kintu wumva ndacyumva wumva nta kintu wumva ndimo ndumva ikigendagenda we n'urukwavu sha n'urukwavu aya bundira sha bundira mu magurutse sha amayi nka data urukwavu se bundira sha bundira n'urukwavu sha n'urukwavu we n'urukwavu bundira sha wandira ariko
rufate sha. Arufashe sha. Arufashe mwa. We. We rufate neza sha rutagucika. Yewe we ambaye igikwavu ki. Akabona tutagize ibihe byiza koko cyane ariko umenye ko ndi butahe sheri sibyo ako sibyo butaha urabona butije wowe uraca hehise ahubwo hoya ndataha sibyo turaba tubyigaho ntacyo yes mba rero nkubwire mbere yo kumbwira ibintu byo gutaha sawa ihangane gatoya ngiye nkwibariza ikintu kimwe sibyo urankunda ntunkunda ibaze kunsiga njye nyine mu nzu ngurata ubuze buta ugiye gukora iki sibyo se ndagukunda n'ubuzima bwanjye sure nuko sha cyakora ntumbabaze kumbwira ibyo kugenda byumva ubuse uransiga muri iyi nzu njyenyine ujya sheri please none surprise yawe isaha itaragera warindiriye gato hoya ahubwo se iki sense cyo gisasa cyo natumye cyagiheze he mfite umukozi hano mwana nashaka bireke mfite imbwa y'umukozi hano angeza wasamye uziko mutuma ku muhanda hano hirya kamara iminota 30 uzamwirukane agende sibyo yenda ya marike kaga surprise mufite sibyo se tugende Francine. Impore kado. Nimore se nimore kuri kuza ndeba ukankandagira. Kado impore mbabarira rwose ntago nabishakaga. Urabareye se ntabwo ufite amaso yo kugenda ureba umuntu. Sha abantu bose babona ntago ari uko bareba ni ibibazo rwose narimeze nkaho ntari kureba. Ibibazo se bimeze gute? Ibibazo mfite wabigushyiraho wowe nta nubwo wanagenda. Wambye se nkakugira inama. Wambye nkakugira inama. Ubwo nkawe nakubwira ibibazo byanjye ukabikoraho iki koko? Kaye nanga abantu bapinga. Pinga none se urabona nakubwira ibibazo byanjye ukamarira iki? Kereka ndi umwana yenda. Nakumariye ikintu nyine. Ikintu? Nakumarira nk'akamaro nyine. Wumvise gahunda zawe hakurase. Nuko ejo nabyo umuntu ngagende ku giti cy'inyoni heraho amafaranga akagenda agatinda agasanga cyarahubutse. Kuki? Urumva ibintu uri kuvuga nta nubwo byerekeranye rwose n'ibyo twavugaga. Ubuzi kusetsa. Ubuzi urumva koko igiti cyera amafaranga gute? Kitese amafaranga nyine. Kado rwose ndumva ibintu uri kumbwira biterekeranye. Kado basi mbabarira ntago. Saa 12 nibwo cyera. Saa 12. Oya basi mbabarira ngo kandagiye ntabishaka ihangane.
basi nitwongera guhura nzakugurira ikindazi. Ikindazi kimeze gute? Ikindazi sukizi se gisanzwe. Kibyo ngaho urakoze kumbabarira. Niko Ive ndaguhamagara utumva wowe. Ngira icyo nshakira. Ubu suri kugenda mu muhanda gutya imyiteguro muyigeze. Yikize. Kongo iki? Yubukwe. Ubukwe bwande. Tumwe none Niko. Ntabwo uzi ko dufite ubukwe. Ariko nundi uri gusaba utari ngewe. Turashize. Niko. Ntabwo uzi ko dufitanye ubukwe wowe. Ahubwo se nunamukanya renge no guhita nza mu rugo ngo ndebe ukuntu aho bigeze. Ariko ndumva hari ubundi muntu ushaka gusaba utari ngewe. Ahubwo mbwira vuba ndashaka. Je ntabwo kwifitanye nawe cyeka nimba undi waje gusaba. Cyakoze nagutwerera. Ariko ngo ngiki? Nagutwerera. Kada. Ngira vuba aho gucyo mpagaritse. Ngenda kubaza imyiteguro y'ubukwe muyigeze hehe? Nicyo cyari bunari nge no kuzi wanyu sinzi niba banariyo. Ntunteshe igihe nta gihembo biteze. Kandi ikindi kinanejeje nuko vie n'ubu ngubu ntashaka kumva. Sawa. Buretse kugenda itonde. Niko uvuze ngo iki? Uko nguko uvyumvise. Yego ari. Ubwo rero murayariye rero niko mubizi. Sha umva nkubwire. Baca umugani ngo akananiye ifaranga barajugunya mu ngarani. Cyakora mwariye none. Ndabagirayo. Ese niba nyabingi zitakibaho. Ikindi kandi bazarekana na mu telefone kwanza iso agasaza kakanyabya. Everything you know is in your mind. Mzee. Yes, ni senzano nyine. None bimeze bite? Mzee, umva nkubwire, utatuma nkubahuka. Udatuma umva. Ngewe none ahangana ningiye muye na Yvette yizerereza mu muhanda nki ubwo sibyo mushaka kunyina nibiki? Ibyo mushaka kunyina nibiki Mzee? Kora uko ushoboye tubonane kuko ngiye nabo ndi kubyumva kwanza. Urashaka gukina n'amagara y'umuntu? Sawa. Akubetwa n'agace. Uretse sha, uretse. Sha aragusuzuguye ariko uzi ko yirata. Rero ngiye ukuntu mbonye uyu mukobwa ndamwibutse. Kandi bura ntagazi ko twamukoreraho urugomo. Siko nasuzugura. Uzi ko uyu mukobwa ari we badufungiye. Uzi ko ubaye nk'amacari neza. Umunsi umuzi heho. Uyu mukobwa bamudufungiye mu mujyi. Igihe nabaga mu mujyi. Twamushimusa. Ntawe uzi dore doko nawe. Cyuze kamanze ngo usobanurire. Uriya ni wa mukobwa badufungiye tuba mu mujyi.
twamushimuye. Tugende. Hasi nimba utari kubyemera ko nimuzi tubyihorere. Tubyihorere. Ariko ngenda muzi niwe watumye mfunga. Ko ari irata. Ubwo namuzi rwose. Imba yirata yamaze sha. Senda kubwira ko muvuga. Hase kukunda kugenda n'amaguru naho buri gukora inkweto zishaje. Ni inkweto zishaje. Ese ubundi witwa nde ko duhura tugatandukana gutya? Nitwa Shema. Macari. Ubwo aho harimo inkweto zishaje. Turebe. Si ibikweto bishaje. Ese ubikura none ni imari ubusubira umuntu asubizamo imari yawe none hakugeza hano hepfo se gatoya nkaguha karibu naho uzenguruka uza wicare hariya. Rega burya imodoka nari nyifite nuko nari bifite ibibazo nkagenda n'amaguru nayo nasa. None se byarase. Wa mwana ukubaza. Nyine uko mbaza niko nanamenye. Reka mfike kubwira rwose. Rega rwose n'umukobwa w'inshuti yanjye navuze. Kandi hashize igihe kinini. Ese wakoze iki? Nakoze iki? Ntacyo ntakoze, natanze amatangazo njya kuri polisi mbibwira inzego z'umutekano, nta kintu ntakoze kandi hashize igihe kinini. None se kumbabaje matari nyoko. Ngo nkubabaje ute mama? Ushaka numva. Ese ubwibazo byanjye ntacyo wabikoraho? Babaje matari nyoko wo guhagarara natari mutagongesha. Uyu mwana ra. Shaka ntuzongere no kumpagarika va mugende rwose. Byo nteye umujinya. Kwiki akadore funguro gende. Shabanda ngiye kurahanga. Nikoye. Ubwiwe n'iki ko ndi hano? Bambwiye kurahanga barakundangiye. Umva rero sha nkubwire. Ibyo bintu byawe byo kugenda ubeshya kugeza igihe by'amareshya bageni. Ukaba urinze kugenda ubeshya umukobwa wanjye ukanambeshya nanjye. Ndakubwiye turabonana. Yewe wowe nyine. Ndi wakunterereje go. Ndi muntu ushaka kuduteranya. Kuko untereza. Ya. Umva rero nkubwire. Ibi bintu byawe byo kugenda ubunza za sida. Uvuze ngo iki? Sida isomye? Nsoma sida njyewe. Soma sida. Niba ari inzoga uri kunywa ngiye shwa kwigurira. Uranza ariko? Umva rero nkubwire shaka. Kumvikana ahubwo ari wowe. None hanga twasabana amagara. Reka nze mbikwereke. Erega wa mugani bavuze ukuri koko. Ayanjye yaraku arabahagama. Niba ushaka kugira ngo ubuku uhagarike fata amafaranga naguhaye uyansubize. Ngiye ngusubiza amafaranga. Nahuye na naryashana ngo umukobwa wawe yenda ryivugera bweza mu muhanda. Amafaranga yanjye urayama. Ari amafaranga ahwanye n'ibineza washyiraga mubwira ngo urashaka umukobwa. Ari birangana ngusubiza iki? Ariko wari wakubitwa n'inkuba. Nkubitwa n'inkuba. Uragira ngo undye amafaranga yanjye muzehe. Ajya ngo ubukwe ngo bwa burangije. Nta wangije na murindi. Reka mbikwereke. Reka nze mbikwereke. Uyu muti wanjye w'inkoko naguze. Reka nkwereke. Apana kujuza sana ibintu. Kibuga hano.